acerero iminsi itari mikeya bitewe n'ibihe twanyuzemo bitandukanye kandi tukirimo dukomeje kurwana nabyo kandi twizeye ko Imana izabana natwe shimye Imana rero ko nongeye kubonana namwe tukiri bazima abizi ko twagiye tugira ibyago tukarwaza abantu tugapfusha abandi ariko kuba turiho nitwabura kubishimira Imana shimye rero mushumba by'umwihariko ko yatekereje ko aza kureba itorero kubera ibihe byari bishize tutabonana Imana ibishimirwe cyane n'amasaha y'umugoroba rero nkuko mubibona bamwe mamuvuye ku kazi mamukeneye kugera mu rugo ni byinshi biba biturira kugira ngo tubikore ariko nayo ni ngombwa kugira ngo tugire anga kuko mu makuru Dawidi yagiye avuga inkuru yumvisha ikamushimisha ni inkuru imwe ngo yaranezerewe ubwo wamubwira kujya mu nzu y'Imana ahise yumva ageze ibyishimo ndagira ngo munyemerere tubyaze igihe cyacu umusaruro dusome ijambo ry'Imana turasanga muri Zaburi turasoma Zaburi ya 90 murongo wa 12 tuze kongera gusoma imigani bice 4 ndabwira abandika kugira ngo tuvire inyuma rimwe imigani bice 4 murongo wa 23 tuze gusoreza mu rwandiko rw'Abaroma Paulo yanditse bice 12 murongo wa 2 kansubiriremo abandika turasoma Zaburi ya 90 murongo wa 12 tuze gusoma imigani 4:23 tuze gusoma n'Abaroma 12:2 reka dusome Zaburi ya 90 murongo wa 12 aravuze ngo utwigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge dasubiramo utwigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge migani 4:23 imigani 4:23 haravuga ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa kuko ariho iby'ubugingo bikomoka ndasubiramo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa kuko ariho iby'ubugingo bikomoka Abaroma kwandiko Paulo yandikiye Abaroma bariho dusoreza 12:2 mu rwandiko Paulo yandikiye Abaroma kadusome kandi ntimwishushanye n'abiki gihe ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose amen haleluya shobora kuba utari umuhanga mu kwigisha ukaba utari umuhanga mu gusoma cyane ariko aya magambo somye uyasesenguye neza wahita utahura icyo ngiye kwigisha cyangwa icyo ngiye kuvuga ngiye kuganira hejuru y'umutima ngiye kuvuga umutima ngiye kuba dokiteri muyu mugoroba mu buryo bw'umwuka wo kubaga imitima shaka kuvuga ku mutima mutima ni piece ntoya nakantu gatoya kari mu muntu katagaragarira amaso ariko dusabwe ko mu bintu tugomba kurinda umutima kurusha ibindi byose bigira bite birindwa uyu mwanditsi aravuze ngo impamvu tugomba kurinda kurusha ibindi byose birindwa ngo nuko ariho iby'ubugingo buri uyu mutima ubitse byinshi ariko ikintu ubitse kirenze ibindi ubitse iby'ubugingo niho bikomoka nasanze abarimbyi bari kuririmba ngo wankomereje umutima ucitse intege nasanze bari kuvuga hejuru y'umutima rero uyu mutima nshaka kuza kuvugaho ari umurimbyi w'108 mu ndirimbo zo gushimisha Imana yaravuze ngo nge ni umukristo ngo icyo ni ikintu ngo gihumuriza umutima wanjye umutima rero navuze akantu gatoya ariko kabitse ibintu byinshi imodoka muri mwarimo abantu bagize umugisha wo kuzitunga cyangwa bazigendamo buri imodoka kugira ngo igende hari ikintu kitaboneshwa amaso kiyigize gituma igenda kitwa moteri iyo moteri itarimo imodoka ntigenda izi telefone dutunze kugira ngo ikore hari ikintu kiba imbere kitagaragarishwa amaso kitwa bateri iyo umuriro washize telefone ntikora
impamvu mwicaye hano mwese nuko mufite imitima udafite umutima ntago wakagombye kubura hanga turashimira imana rero yaturemye ikadushiramo na moteri ituma ubuzima bwacu bukora Dawidi aravuze ngo nabikije ijambo ryawe mu mutima wanje ngo kugira ngo ntazagucumuraho Salomo mu migani aravuze ngo urinde kuruta ibindi byose birindwa kuko ariho iby'ubugingo bigira bite bikomoka ndagira ngo mbatangarize ko uyu mutima shaka kuza kuvuga navuze ngo ni mutoya ariko ufite icyo bita amashambure ufite ibyumba nibinkundira imunsi shobora kuza kuvuga ibyumba bitanu kuwa kane nkavuga ibindi bitanu shaka kuvuga ibyumba 10 bigize umutima w'umuntu umutima w'umuntu ugizwe n'ibyumba byinshi ariko mu inyigisho nateguye nashatse kuvuga gukeya ku byumba 10 bigize umutima w'umuntu buri wese urahangaha araza kwigenzura mu ibi byumba arewe uko bikora mu ibi byumba shaka ko hari ibyo turaza gukinga shaka ko hari ibyo turaza gukingura shaka ko hari ibyo turaza gukorera amasuku kubera ko imitima y'abantu ibitsi ibintu itarikwiye kubika imitima y'abantu ifite amatoni atumuremererwa kandi utarukwiye kumeremererwa nk'abana b'Imana rero muze kunyemerera mu iteraniro nagize igihe kirekire navuga ngo ndumuvuga butumwa ariko mu iyi minsi ndi kumva ashaka kuba umwigisha kuko abantu twarabwirijwe ariko ntabwo twigishijwe hari ibintu umutima ugomba kubika n'ibyo utagomba kubika havuga uremererwa wikoreye imitwaro utarukwiye kwikorera murankurikiye neza amen uyu mutima rero Dawidi yavuze ngo bitsi by'ubugingo uyu mutima Dawidi yavuze ndagira ngo mpere ku cyumba cya mbere mu byumba 10 bigize umutima icyumba cya mbere mu byumba 10 bigize umutima ni icyumba cyitwa icyumba cy'amateka icyumba kiki icyumba cy'amateka iki cyumba cy'amateka ndashimira Imana ko buri wese wicaye ahangaha afitanye amateka n'Imana muranyumvise Buri wese agerageze rero iki cyumba gikingure iki cyumba gisure ikibazo dufite abantu baragikinze ntibakivuga amateka y'ubuzima bwabo munkurikire neza ndagira ngo mbatangarize ko nugira umugisha ugasura iki cyumba cy'amateka ukareba imyaka 5 ishize ukareba n'ubu ngubu urasanga amateka yarahindutse iyo tubivuze rero bihesha Imana icyubahiro Igihugu gifite amamize tujya gusura mize bakatwereka ibintu byagiye biba ni musura icyumba cy'amateka mu minsi yashize nayo gisuye nayo bwiye abantu baraseka nkora ubuko muri 2012 nabukore ahantu hari harakazu katagira gakrotire kari gafite krotire y'amabati ica kuri ruhurura tumaze ibyumweru bibiri turabageni ngira madamu ndumva ashaka ubugari n'inyama ariko nkari inyama nkazihaga arambira ngo ubugari n'ingiro buteka inyama n'ingiro ziteka ariko umukozi araza guteka ubugari nta kibazo ateka inyama agaruka muri saro kunganiriza agarutse muri saro abwira umukozi ati genda teka ubugari uzane ku meza umukozi azanye ubugari asubiye mu gikona asanga isafuriya y'inyama n'inyama byose babiteruye saa 3 z'ijoro iyo suye icyumba cy'amateka nibuka ko nabaye ahantu bateruye agisafuriya mureke mbabwire mwijye mwihagararaho ngo mwumve ko mwavukiye mu bipango hari amateka buriya nubona inambaye ujye ubwira Imana ngo hari amateka nge nabaye mu buzima kwambara ikibazo nkambara natiriye amen Nibuka uburiri twaryamaga umusura icyumba cy'amateka utarakizwa wari muntu ki iki cyumba cyawe kigeramo ugasanga nta bintu Imana yakoze turashimira Imana iki cyumba Dawidi yaragisuye igihe kimwe ngo akirungurutsemo ahita yandika muri Zaburi aravuga ngo nibutse iminsi ya kera bahuramburira amaboko mujye mwibuka kera hanyu hashize hari ibintu Imana yakoze iki cyumba cy'amateka tujye tugisura tubwire Imana ngo hari ibyo wakoze bituma tumushimira muvuga ngo amen tekereze ngo ariko mana ngiyewe narinde iki cyumba cy'amateka ngo rewe twana yigeze gisura igihe kimwe mugeze mu rusengero arabwira ngo ninge wa mugore uri mu rusengero cyagi arabwira ngo uyu mwana ni wasamye imana yempaye icyo nagize nti ayisamye hari ubuzima twabaye ukabona utazaba umugore ukabona utazaba umugabo cyobe naganije madamu wanjye mwibutsa ndi kumutereta turi nyabugogo muri restaurant yarambaje ngo ariko sheri ko giye kuza ngo tubane ugira iki nkubwira ngo ngira bibiliya niyo nagiraga nta sambu nta perimi nta ndashimira Imana kugenda ihindura amateka y'ubuzima bwacu ndagira ngo mbatangarize uko mwicaye aha ngaha muracyaye pe mwe no mu rusengero bukeye ariko iki cyumba nta utagifite muri mwebwe twarakomeretse we isi yadukomerekeje twarakomerekejwe n'uwo bashakanye
haruzakomeretswa nabo yabyaye haruzakomeretswa n'abamuyobora haruzakomeretswa n'ibitandukanye iki cyumba buri wese aragifite ariko ndashimira imana igimenya ko dufite ibiko muziko ariko nungutse akantu gakomeye muziko dufite abadukomeretsa ariko tukagira n'abatwomora aka kantu mukumve ndagahishurirwe menye neza ko nubwo hari abadukomeretsa hari nabagira bate muva hangaho umaze kumenya ko ikibazo cyose gituranye n'igisubizo aka kantu mukumve ikibazo cyose gituranye n'iki n'igisubizo ndakirombo atangarize ko rero uyu mutima ufite iki cyumba kitwa icyumba kibikomere uriya ibi byumba uko ari 10 ntagushobora kubibyukiramo icyarimo umuntu wese yabyutse mu gitondo abyukira mu cyumba kimwe mwibingibi iyo uhuye n'umuntu wabyukiye mu cyumba kibikomere akwima service warukwiye icyumba yabyukiyemo ntikimwemerera gutanga service iyo sanga umugore yabyutse ngo uyu munsi umugabo wo ntiyanyise sheri ntabwo iminsi yose ari sheri biterwa n'icyumba yabyukiyemo hari icyumba gicyura umugati n'imugoroba n'icyumba kitemera ko umuntu agutaha n'ubwo ubona byabaye rero wige urashimigeri icyumba umuntu yabyukiyemo ntabwo kimwemerera kuvuga neza ibi bintu murabyumva ari usanga bavuga butumwa tuvunika twaza kubwiriza wareba image y'umuntu kabona umuntu rusengero yarakaye ntazamura amaboko akavuga ati kutazamura amaboko icyumba yabyukiyemo n'ikimwemerera niyo wagirute niyo wakubyira igisirimba bakubita reka kibihura icyumba yabyukiyemo ni icyumba kibikomeye ndashimira Imana rero ko ibi byumba byose ziko tubitunze igimenye uko imitima yacu yomora amen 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 ubisabwa ngo ufite igiterane cy'abagabo ahangaha uriya nagira ngo batangarize ko bene data uriya mungo turimo hari igihe umuntu ashakana n'umuntu afite ibikomere afite icyumba kibikomere kirimo amastoke n'amastoke ukabana n'umuntu utaza amakuru yiwe mu uyu mwaka wo hirya washize muri 2020 muri corona hagati nagiye kwigisha amaze gufungura isengero tumaze kwigisha dusotse hanze mbona umuntu mwiza aje kundamutsa umudamu ukiri muto w'imyaka nk'ibira koze ubukwe nk'umujeni mari ukuntu mbona cyeye pe utamenye ko afite igikomere araza arambwira ati watwigishije neza ntimana ishimwe ariko mukozi w'imatini agira ngo ngire inama inama imeze ite timerutse guhura n'ikibazo mu rugo kimeze gite ati umugabo wanjye yambwiye ijambo nanirwa kuri sobanukiro n'ubu sindamenye icyo risobanura yakubwiye ngo iki azi ko arabyutse ari mu gitondo arantuka ntiyagututse ngo iki yarambwiye ngo dore uko kireba noneho aranje arambwira ngo yankubita jido ati jido ni iki hari igihe umuntu abyuka mu cyumba cy'amajido kubera ibikomere yabayemo ntegereye ngo utangarize ko rero iyo utari wamenya neza ko iki cyumba umuntu akiri Beneda n'ukuri mureke mbabwire n'ukuri yisi yaradukaranze abantu bafite ibikomere bagendana abantu bafite ibikomere n'umuzi w'Imana ntihari igiharimba n'igikomere uwo mubona ari mukagira ngo ariko buriya ntimukanarenganye n'abantu n'izi indirimbo abantu baririmba hari ubwo umuntu aririmba indirimbo bitewe n'ibikomere yahuye nabo no kubwiriza ahangaha nakaza akavuga ibikomere byose akabibasukaho ntabwo iminsi yose ihora ari haleluya ntabwo kandi bakangarize ko yesu abantu bahuye na yesu mu buryo bubiri hari abantu bahuye na yesu yikoreye umusaraba abandi bahura nawe atanga imigati aba bantu bombi ujye ubatandukanya nuhura n'umuhanuzi wahuye na yesu atanga imigati ubuhanuzi azaguhanurira uzarara mu kirere ni viza ni umubyibuho ni imyambaro ni imodoka ariko wahuye na yesu yikoreye umusaraba abakubwira ati mbonye serikaye isohoka ati ngiye kubona ati mbona amaguru yawe yaraci ni ibintu bye ni imisaraba gusa niko uriya ndagira ngo mbatangarize ko icyumba wabyukiyemo kenshi usora ibihwanye n'icyumba wabyukiyemo niyo mpamvu rero bikwiye ngo uyu mutima turinde kuruta ibindi byose bigira bite icyumba cya kabiri muracyumvise ni icyumba cy'iki kibikomeye ariko mwe ukuntu musamenya ntacyo mugira namwe se isi ntawe itinya isi ntawe itakomeretsa amen icyumba kibikomere mwiri teraniro turaza kubwira Imana iki cyumba idufashe kugitunga kubera ko niba hari abantu bagowe kenshi no kumenya gukoresha iki cyumba kibikomere umuntu akumva yagihoramo birakwiye kugomba kugisohokamo ugasura n'icy'amateka reka nubwo wakomeretse hari andi amateka wabanje kugira amen amen umuntu yigeze kunkomeretsa bantumiye kwigisha 2006 bantumira kwigisha ahantu ndebye imyenda afite mbona yose yarashaje
nari mfite ishati yacitse urutugu y'ubururu ipataro yatobotse imifuka mpamagara umushuti wanjye niko bantumiye kwigisha kandi hari ahantu heza pe hari kuri paruwasi ahantu hasa neza cyane wantije ipataro nkagenda nambaye arambwira ngo Boniface ndagukunda nkudana ijambo ry'Imana rikubamo ndagutiza ipataro tujyane nze kumva ijambo uraza kuvuga wambaye ipataro yanjye isi umuntu araguha akabivuga yakwambika yudafite umutima kweki kwarajyanye mwumve ibyo ni byambayeho ngiyewe kwarajyanye tujyana mu materaniro banyitaza ku ruhimbi cyo giye twicaraga nk'aha abantu bose bakicara imbere gutya arangije yicara mu iteraniro bamumwanya ntangira kwigisha cyo giye twarabasore baguruka bavuga twusimbuka kwaravuga ukagira ngo none sirarangiye ndabwirise noneho kurya kubwiriza wa mugenzi wanje yaransumbaga yari muremure kuri ngiyewe None kurya mbwiriza ipataro ijya munsi inkweto sinamenya ko yagiye munsi inkweto ndayikandagira ndavuga ndiruka duhuje amaso mbona ari kwishima mu mutwe ndavuga byamwanze mu nda arahaguruka nsanga kugatuti nkuje kunkorera protocole kumbwira ko narengeje amasa aranyongorera arambwira ngo Boniface yo kandagira aho reko nkandagira ipataro kwiki kwasa njye simbitse ibikomere turabifite buri wese afite uko yakomeretse kandi bikomere byawe si byo byanjye ubwo romenye kujera ibikomere byawe nange menye kugira hari usaba umuntu ashaka ko ibyo yabirunda ku bandi menye ibyawe nange menye ibyanjye amen cyo gikomere nabanye nacyo ariko imana izakumbwira ngo izanyambika ingirira neza umva gashaka mbayeho rero 2018 mana iyo yomora ibikomere igikomere cyo kutambara Uri hari abantu umuntu azagatanga ubuhamya yavuga ngo yarambaye kuberako wavutse garidorobe yuzuye imyenda ibindi ugira ukagira umujya mubona mwambaye Dominic yaravuze ngo mu buzima hari ibyiza tubona ngo tukabifata nk'ibisanzwe ngo rimwe na rimwe ngo tumve ko byari bikwiye no kubaho buriya kuba wambara nabyo ni igitangaza arabafite ibikomere byo kutambara kuburya arabafite ibikomere byo kubabuza ibiryo kubafite ahuba arabafite ibikomere by'ubukode buri wese mu rwe ruhande arinda umutima we amen amen iki cyumba muracyumvise keke kibikomere icyumba cya gatatu ni icyumba cyitwa icyumba cyo gutsindwa icyumba kiki icyumba cyo gutsindwa ni kinyarwanda cyumvikana hariyo umuntu avuga ibintu akumubera complete bizanye bidashaka kumvikana gutsindwa kwemera murumvira mu gutsindwa iki cyumba buri muntu wese yarakwiye kugitunga dufite abantu mu buzima bwabo batajya bemera ko bafutika batajya bemera ko bakora amakosa batajya bemera ko ari abanyantege nke mugomba gutunga iki cyumba cyo gutsindwa kuko Dawidi yari afite iki cyumba kugera ku rwego Imana yamurebye iravuga ngo mbonye umuntu ufite umutima umeze nk'uko ngira nte kushaka amen mu bushakashatsi ugenda bugaragara bigaragaza ko iki cyumba cyitwa gutsindwa abagabo bakunda kugikinga cyane gutsindwa buri mugabo abantu bashakanye ndabona abantu byo byose mwese muri bakuru abatoya barimo batarashaka ndabona ari bacyane ndabona iteraniro ry'abantu bakuru abahanga bavuga ko umugabo kugira ngo azabwire uwo bashakanye ngo nakosheje mbabarira Si kesh iki cyumba baragikinga umugabo usabe umukuntu umugabo asabe imbabazi muhanga aravuze ngo iyo umugore yagiranye ibibazo n'umugabo bakaba mubaterana amagambo iyo umugabo atsinzwe ahita abwira umugore ngo tubyihorere umugabo navuga ngo tubyihorere cyo vuga taremera niko basaba imbabazi niko batsindwa ariko byari bikwiye ko tuva kwizima aho twumva twatsinzwe tukemera iki cyumba tukagikingura tugasaba imbabazi amen Amen. Tugasaba imbabazi. Iki cyumba cyo kubabarira, iki cyumba cy'imbabazi, umuntu wese yarakwiye kugikingura. Dufite abantu mu miryango. Bafite abantu banze kubabarira kandi bari mu nzu y'Imana. Kandi bararirimba, kandi barabwiriza, kandi barasirimba, kandi batanga amaturo, ariko icyumba cy'imbabazi kirakinze. Tugikingure. Tugira abo tubabarira, kwanze kubabarira. Umurimo w'Imana mu miryango abakazana ba sebukwe abakwe na banyirabukwe abana n'ababyeyi abagabo n'abagore imbabazi zarabuze ukingura iki cyumba 2016
nagiye mu giterane cy'abashakanye nari Kacyiru bari bakoze akantu keza bari bagiye bicaranya amakupure umugore n'umugabo niko bari bicaye mu rusengero cyari giterane cy'abashakanye noneho nari umwigisha bantumiye n'undi mudamu harimo umugabo w'umwigisha yari njyewe n'umudamu w'umwigisha bari batumiye impande zombi noneho babanza umudamu arabanza arigisha mbere yanjye nanjye bahumwanya ngo nigishe ngiye kwigisha nigisha ibintu 10 amagambo 10 akoreshwa mu rukundo mu rugo rw'abashakanye hari amagambo atagomba kubura mu rugo rw'abashakanye ndimo nigisha nahereye ku ijambo rya mbere rikoreshwa n'abashakanye umuntu washakanye nundi mu gitondo babyutse hari ijambo ritagomba kubura mbere kuva mu buriri ubwira uwo mwashakanye ngo mwaramutse mute harimo abantu babyuka nk'amatungo umuntu akabyuka ntaramutse uwo bararanye ahubwo akabyuka afata telefoni mu magambo akora habamo ijambo ribwira uwo mwararanye ngo mwaramutse mute kandi mutarabana telefoni yo iraza kuguza amayinite amagambo yakurenze umeze ute mutima wabaye amakara naraye ndasinziriye none iri jambo rya mu gitondo waramutse ukaribura ndikwigisha mu cyo giteraniro cy'abashakanye hari hicaye couple y'umugore n'umugabo imbere yanjye noneho umugore akajya mbwira umugabo ati shere ni wowe bari kubwira barasakuje mu rusengero ngera kuva nabiyama ati niryo bavuze ni wowe bari bwiye kuko navuze ibintu byinshi umugore akajya mbwira umugabo ati ni wowe babwiye amateraniro yararangiye dusoze tugeze hanze bahita baka umuyobozi w'iryo torero nimero yanjye ati uriya mukozi w'Imana wigishije umubwire aguhe nimero uduhe nimero ye niba bikunda tuzamuhamagare babaha nimero yanjye ngeze mu rugo ku cyumweru n'umugoroba mbona nimero ya Wisa Atlantic irampamagaye ndayitaba umuntu arambwira ati ntuye Kicukiro nyuma y'akarere mu Kagarama twari kumwe mu giterane watwigishije twasabye nimero yawe ya magambo wigishije wazaza kuyatwigisha mu rugo iwacu mu muryango niko najya nigisha mu ngo atutaje ngo yatwigishe wabudusenyeye urugo ibi nibikira ati tubabare tugusabye imbabazi nereka nzaze kuwa mbere y'icyumweru gitaha ati nta kibazo kuwa mbere y'icyumweru gitaha uzaza ndagenda njya mu rugo ndasenga nibaza ibintu nzaganiriza abantu babiri buryo ahubwo iteraniro rinini iteraniro ryo ni ibintu bitandukanye rwose ku cyumweru nimugoroba gikurikiye mbona nimero yange yarampamagaye ngo ejo dushaka kukohereza umushoferi uzaza kugutwara utuye hehe noneho hakurya ya Maison de Jeune hafi y'urusengero rwa DPR atejo umuntu saa 8 saa 9 amasashyi mugoroba uduhisa azakugeraho azangereho saa 10 ku mugoroba saa 10 maze kwitegura mbona telefone irampamagaye ati duparitse hano hafi y'urusengero ku muhanda w'amabuye hari umuntu tugutumye Kicukiro maze tukagenda ndaza ngeze ku rusengero sanga ni imodoka ya fimi itabona n'ukuntu ngira ubwoba nti nibiki navuze arantwaye uri yanagira ababwira abantu bafite imodoka bagenda marika imitima yabo ntamba bazigira bagenda batavugana n'abanyamushiyo ubwira Imana ifungura umutima w'imbabazi narangiye ngeze muri ya famiye ninjiye mu nzu naribuze pe nasanzemo intebe n'amafime kwicaraho nabanje gukora ngo numve ko gikomeye mbega itapi mbega amatara mbega nageze mu iyo nzu ngira ngo ni mu ijuru ngeze ariko ugasanga rimwe na rimwe abantu bamwizonga imitima yabo ntamba bazigira banjyanye muri saramanje aho barira ati fata icyo kunywa masanga ibyo kunywa by'amabara yose nyoberwe ibyonywa ntese mwibi bigenda bitati baye nuko banza nibyo kurya dusubira muri saro ati ngaho tuganirize ijambo ry'Imana zana aho nari narateguriye yanyigisho ndongera nkora rezimenye basubiriramo turangije barambira bati imbere yo kudusengera nge n'umutware twaraganiriye twumvikana ko nuzi ukamara kutwigisha buri wese azakubwira ibya nenga undi ukadusengera twamaze kwatura uziko abagore n'abagabo hari abafite amakaye bagiye bandikamo buri wese afite ibyo yanditse undi yamukoreye ibirego birabitse hari abagabo bifite n'utarabyanditse mu ikaye bifite ahantu mu mutima mufungura icyumba cy'imbabazi umugore yavuze ati umugabo yavuze ko ari njye uzamaza kumukoregera niba hari abantu beza nabonye babaho batagoranye n'abagore ndabaha urugero hasi kabeza samuduha uziko umusore ashobora kuva mu mutara akaza gusengera hano ku cyumweru umukobwa yaza hano yaririmba kuri mikorofone umuhungu agahita avuga ati nidusoka amubaza izina basoka bagera hanze umuhungu agafata nk'amagambo igihumbi kabwira umukobwa ati burya waririmbaga ahise numva umutima uvuye mu gitereko numva nifuza ko twabana kandi utanyemereye ngo tubane napfa umukobwa agahita turika karirara umuntu avuye mu mutara n'ubwa mbere mubonye azanye ibintu by'amagambo gusa nta n'igihumba guhaye kabuvuza ukavuga ati kugira ngo upfe base twabana ugasiga so na nyoko bakureza imyaka ugakurikira umuntu mu mutara kubera iki kubera amagambo wagera mu rugo y'amagambo agashira
ntago abagore bakeneye ibitenge, zana igitenge uzane n'amagambo, niba uzanye igitenge kimwe zana amagambo veni, niko urwo rwubako bakunda kumva inkuru, wowe wamukuje waba inkuru none uramuzanyize buri, ariko mwabagabo mwese ibyo bashakanye bavuze ko bazabikora ubutaha, ariko birakwiye ko mufungura iki cyumba cy'imbabazi. Umugore arambwira ati yonde nk'umugabo ni iki, ngaho murege numve. Ati hari ijambo yajyaga ambwira akintereta tumaze no kubana, yimbwiye nk'umwaka umwe ahita arireka, ati mumbariza impamvu atarimbwira. Ijambo rimwe ryari risenya urugo, namaze se ni irihe jambo? Ati umugabo wanjye yambwira ngo mfite amaso nyine nk'ay'inyana, ati numvaga nishimye, ati nari naherutse kubimbwira. Yesu we, ako kantu konyine. Ati nicyo nta kindi murega, ati nta kindi murega, nta bindi byahagira, ati niryo jambo atajya ambwira. Akose kubwira umuntu ngo afite amaso nk'ay'inyana, abagabo turi kumwangama, ibintu bisaba iminota ingana? Mwabivuze, mwafunguye icyumba cyo kuvuga ibintu byiza, ingo zikabaho. Umugore araturika ararira, arambwira ati mumbarize, ati urabona mfite amaso mabi? Ese ubona ingiro abimubwira umugabo wahari, mwagiye mubibwira, buriya hari igihe mwirirwa muvunika, mugatumira abahanuzi n'abavugabutumwa, mukora ibintu, mushyira ibintu ku murongo. Uyu mugabo nahise mbona ahindutse, abura uko abigenza, abura iyo yerekera, ambera umwana mwiza, reka mbyitemo. Yahise afungura icyumba cy'imbabazi, aravuga ati mbere yuko ngira icyo mvuga, ndashaka kubanza gusaba umugore wanjye imbabazi, ambabarire, narahemutse, iryo jambo simperutse kurimubwira. Kandi uretse n'iryo jambo n'ibiganiro nagiranaga nawe n'abana, ntabyo nkigira mu rugo, ntahira kuri telefone, kuri mashini, simbona umwanya wo kubaganiriza, ambabarire n'Imana imbabarire, icyumba cy'imbabazi kiba kirafungutse. Arangije arambwira ati ariko nanjye sinabura icyo murega, nanjye mfite duke nshaka kumurega. Ibirego birahari ku mpande zombi, buriya tusuye impande zombi hari ibirego. Yambwiye ijambo ryantangaje, yarambwiye ati nanjye umugore ndamurega akantu kamwe, mpita nibuka ijambo umwanditsi yanditse muri Bibiliya, yaravuze ngo ibyo ushaka ko abantu bakugirira haba ari byo bagirira nawe. Niba ushaka ko bakubwira ko ufite amaso nk'ay'inyana, shaka impamvu ituma bakubwira iryo jambo, ntabwo ripfa kuvugwa gusa, hari ikiba cyabaye burya. Mugabo aravuze ati impamvu namubwiraga iryo jambo, uyu mugore tukibana hari akantu keza yajyaga nkorera bigatuma mvuga amagambo menshi, ntakahe, ati iyo yajyaga ku kazi cyangwa avuye mu mujyi, nta munsi n'umwe yajyaga atatanzaniye irindazi mu gikapu ngo uyu mubaze niba hari akantu aherutse kunzanira. Ariko mwafunguye ibyumba mwa bantu b'Imana mwe, dore ngo uyu mubaze ndatangara. Iyo famiye bafite amafaranga ya kubaka inganda 10 z'amandazi, ariko irindazi rimwe riza mu gikapu nimugoroba umuntu avuye ku kazi ridaherutse kuboneka, ryatumye ijambo yajyaga abwirwa ribura. Nkoze ubushakashatsi usanga hari abantu bagiye bifungira ibyiza kandi bari babikwiye. Ari igihe usanga abamama nabo hari utuntu bakora, reka mvuge ngo tutari twiza, ugasanga umama aravuze ngo amandazi ni ay'abana, imigati ni iy'abana, imineke ni iy'abana, yawurute ni iz'abana, ji ni ubuse. Murera ukabona twebwe tuzabaho dute? Mujye muduha natwe turye, turi abana bana. Niba mama yarampaga irindazi ukabura inyo. Umugore yaravuze ati mutware nanjye ndagusaba imbabazi, bavuga n'utundi twagiye tuba uwo muryango, niba hari abantu wakigira ibintu bikomeye kugeza kuri ubu ngubu. Nibyo kora akubwira ati tuzimvuza niba umugabo irindazi, ataranezera mujye muyazana. Inyange yakoze utuntu twiza, bakoze yawurute y'abagabo n'iy'abana, hari udutoya two mu, ntabwo mujya mubibona, hari ibyo mu icupa, mujye mushaka uburyo mworoshye ubuzima, mworoshye ubuzima, ibintu byose birashoboka. Ibitera kubabarira birahari, n'ibitera kubabaza birahari. Iki cyumba rero cya gatatu cyitwa icyumba cy'imbabazi, tugomba kugikingura. Mwacyumvise nacyo, buri wese uri mu iteraniro ahita asura umutima we, ajye mu cyumba cy'amateka, ajye mu cyumba cy'ibikomere, ajye no mu cyumba cy'imbabazi, arebe uko ibi byumba bikora. Aho ubona hakwiye gukorwa isuku, uve mu aya materaniro, icyo cyumba cyatunganye. Icyumba cya kane mu byumba bigize umutima w'umuntu ni icyumba cyitwa icyumba cy'inzozi. Icyumba cy'inzozi, umuntu wese muzima utekereza waremwe n'Imana agomba kuba mu buzima bufite icyumba kirota, icyumba cy'inzozi. Wowe ubwawe ukaba umuhanuzi w'ubuzima bwawe, ugatekereza aho wifuza kwicara, ugatekereza aho wifuza gutura, iki cyumba ukagifungura, ugatangira ukarota, ukaba umuterankunga w'ubuzima bwawe. Ntushobora gushaka utarota urushako,
ibintu byose birasaba gukingura iki cyumba cy'inzozi. Tangira urote uzabawe, tangira urote ibyo uzakora. Abantu bose mwumva ngo babaye ibirangirire, batangiye barotera ubuzima bwabo ibyo bagomba kugeraho. Igihe cyose rero wowe wicara gusa kuva ko ibintu byose ari runaka uzabikugezaho, biragoye. Iki cyumba cy'inzozi muhungu witwa Yosefu mwene Yakobo ngo yigeze aryama ngo nijoro ngo kirakinguka ararote. Haleluya! Iri joro murote, urote ndi umwaka utaha, utangire murote abana banyu aho baziga. Ndagira nte mwakagira Imana, utangire murote iki cyumba mugikimure, murote itorero ridasanzwe. Ikintu cyose kugira ngo ukigereho ni ukugira inzozi, ukagira iyereko. Yosefu ngo ararota, arota inyenyeri n'izuba n'ukwezi biza bimwikubita imbere. Arota imiba yavuye kwikorera imiba, abona imiba ya bene nyina yikubita imbere y'imiba yiwe. Mutangire murote, mwirimirizo ni mubi mitwe, mwiba abagaragu n'umwe w'abatware. Buri wese agifungure mwiri torero, buri mushumba uramutse ufite abakristo bagira iki cyumba cy'inzozi, mwagera ku bintu bikomeye. Ariko buri wese aba ari ahangaha yicaye ategereje yumva ibintu byose ari ukumubwiriza, mujye mwibwiriza murote ibintu bidasanzwe mu buzima bwanyu. Amen. Murote iterambere ry'itorero ryanyu, murote irindi torero, murote n'urundi rusengero rutari ubu. Iyo utarose nta ntambwe utera uguma ahandi, ugera ku bintu ari uko wabitekereje wabirose. Iki cyumba rero cy'inzozi birakwiye ko nk'abakristo nk'abana b'Imana mugomba kugikingura kigakora. Icyumba cya gatanu mu byumba bigize umutima w'umukristo, mu byumba bigize umutima w'umuntu, ni icyumba cyitwa icyo kuramya. Icyumba cy'iki? Icyumba cyo kuramya Imana. Ndagira ngo utangarize ko hari sisiteme twagiye twubaka mu matorero, sisiteme twagiye twubaka mu magurupe tubamo, ariko zifite inyigo n'imvugo ubona bivugitse ukuntu kutari kwiza. Ugasanga ngo ni umugoroba wo kuramya, ngo ni itsinda ry'abaramyi. Nge numva umuntu wese yari akwiye kuba umuramyi, ntabwo twari dukwiye kwicara ngo baturamirize. Reka da, wowe ku buzima bwawe hari impamvu zigutera kuramya Imana. Amen. Nta mugoroba wo kuramya ubaho, imigoroba yose ni imigoroba yo kuramya Imana. Ndagira ngo mbatangarize ko buri wese uri mu iteraniro, iki cyumba cyo kuramya nagifungure, nafungure icyumba cyo kuramya ubuzima bwawe. Hari impamvu zigutera kuramya Imana. Hari umugabo witwa Rick Warren yandika igitabo cy'ubuzima bufite intego, yasobanuye ijambo ryitwa kuramya ndatangara. Yaradukosoye aravuga ngo kuramya si indirimbo zigenda gake, ntago ari kumanika amaboko ngo uririmba ngo wahumirije. Reka da, yaravuze ngo kuramya ni igikorwa cyose ukoze mu mwanya wacyo ukagikora neza uko gikwiye gukorwa, buryo uba waramije Imana. Hari Shafitiri yagezeho yandika amagambo akomeye, aravuga ngo n'imyambarire yawe nayo yaramye Imana. Birakwiye ko tugomba kuba abakristo batunze imitima itunganye. Amen. Amen. Haleluya. Tugiye gusenga, tugiye gusenga. Rinda umutima wawe kurusha ibindi byose birindwa, kuko ariho iby'ubugingo bikomoka. Pawulo yabwiye Abaroma ngo ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ngo ahubwo muhinduke rwose, ugize imitima iboneye, imitima mishya, imitima iramya Imana, imitima ifite ibyumba bitunganye rwose. Mwanyemerera mugahaguruka tugafatikana.